ntiwishushanye nabi iki gihe. Mukobwa nkurikiye ntiwishushanye nabi iki gihe. Abakobwa bo muri iki gihe bafite uko bameze. Bafite uko bambara, bafite uko bavuga, bafite uko bagenda, bafite uko babayeho. Ariko niba uri umukristo, irinde kwishushanya n'abakobwa b'iki gihe. Musore, abasore b'iki gihe bafite uko bameze. Nabo bafite uko bambara, bafite uko bavuga, bafite uko bagenda, bafite uko bameze, bafite ubuzima bwabo, bafite ibyo bagira mu matelefone. Ariko uramenye n'ibishushanye n'ab'iki gihe. Iyo urebye ibintu ku ma YouTube bitari bitagize icyo bimaze mu kwagura ubwami bw'Imana. Iyo ubyitegereje ureba bifite views nyinshi cyane. Abantu benshi barazireba. Ariko wareba ibivuga iby'ubwami bw'Imana usanga bifite nkeya. Wakibaza megabyte ugura zigira ruhare ki mu kwagura ubwami bw'Imana? Amayinite yawe ugira agira ruhare ki mu kwagura ubwami bw'Imana? Smartphone yawe ufite igira ruhare ki mu kwagura ubwami bw'Imana? Byorohera abitwa ko bakijijwe kuba ku magroupe atavuga iby'Imana, bikabagora byibura no gufata akaverse kamwe, umurongo umwe, ngo byibura ujye utambutsaho buri gitondo urebe ko hari abo warokora. Ahubwo tukishimira gukurikira no gusoma ibidafite umumaro, ibidafite icyo bitugaburira mu bwami bw'Imana. Turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, umwami akaba n'umukiza wacu. Imana ibaho umugisha. Shimiye Imana kubwo kubana namwe, kubwo kuboneka ku Impuhwe TV kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Imana isize ku mutima. Imana rero ibaho umugisha. Nitwa Iranzi Alfred, ndi umusore ndakijijwe, ndi umubwiriza butumwa bwiza bwa Kristo. Ndumva ibyo bihagije. Reka dutangire dusenga, ubundi dusome ijambo ry'Imana. Imana ibane natwe. Mana turagushimiye, tugushimiye kuri umugiraneza, tugushimiye ku bwa presence yawe ku buzima bwacu, tugushimiye kuhorana natwe habwe icyubahiro, tugushimiye umwanya mwiza uduhaye wo kuvuga ijambo ryawe. Aho rigera hose naho rizagera, rizagira umumaro mwinshi. Byose bikorwe kubwo guhesha izina ryawe icyubahiro mu izina rya Yesu. Amen. Reka turasoma mu rwandiko Paulo yandikiye Abaroma. Turasoma igice cya 12, turasoma umurongo waho wa kabiri, niho turi buganire gusa. Urwandiko Paulo yandikiye Abaroma, igice cya 12, umurongo wa kabiri. Bibiliya iravuze ngo, kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka, ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Ndagira ngo tuganire kuri iri jambo, tuvuge umukristo wahindutse, kandi tuvuge umukristo nyakuri. Ubuzima akwiye kuba arimo, uko akwiye kuba ameze. Biroroshye cyane umuntu uko ashobora kuba yakora imirimo itandukanye yo mu rusengero, ndetse biroroshye cyane ko ashobora kumara igihe kinini cyane mu rusengero akoramo imirimo itandukanye ariko atarahindutse. Biroroshye ko umuntu ashobora kuba umuririmbyi, ashobora kuba n'umubwiriza butumwa, ashobora kuba n'umuhanuzi, ashobora kuba afite izina ryo gukorera Imana mu buryo butandukanye, ariko mu by'ukuri atarigeze ubuzima bwe buhinduka, ubuzima bwe butarigeze buhura na Kristo. Paulo yandikira Abaroma, yababwiye ngo
nibishushanye n'abiki gihe hariho abicyo gihe ariko n'uyu munsi dufite abiki gihe dufite abakobwa biki gihe dufite abasore biki gihe dufite abagabo biki gihe dufite abagore biki gihe ariko ijambo ry'Imana riravuze ngo ntitwishushanye n'abiki gihe wowe ukurikiye ijambo ry'Imana Imana irimo irakubwira ngo uramenye ntiwishushanye n'abiki gihe mu Rwanda dufite amatorero menshi ndetse iyo baruye umubare w'abakristo usanga bafite amapurusa menshi cyane ariko iyo urebye ibyaha bikorwa nabyo usanga nabyo biri ku kigero kinini cyane bishatse kuvuga ngo biteye inkeke ndetse wakibaza ngo ese ko dufite abakristo benshi mu Rwanda ko dufite insengero nyinshi zikivuka uyu munsi ndetse tukagira imibare minini abitwa abaposo ababishop abalevland mu matitira atandukanye dufite abantu benshi cyane mu Rwanda ariko wakibaza ngo ese ukurikije umubare dufite hari ibyaha bitagakwiye kuba bikorwa ariko uribaza bigenda bite kugira ngo wumve ngo umupastori yasambanye bigenda bite kugira ngo wumve umukristo wasengera gantu runaka wakoraga imirimo itandukanye wumve ngo aho yarashinzwe yakoraga muri banke cyangwa yakoraga handi ariko ibyo baramushinze gukora yabitwa impamvu nuko dufite abantu mu matorero bamaze migihe ariko batigeze bahura na Kristo ngo abahindure bafite kuba mwitorero abantu babeshejwemo n'ibintu bitandukanye hari umuntu umwe twigeze tuganira arambira ngo nuba mwitorero nturibonemo iby'umwuka basi uzarishake mi iby'umubiri bivuze ngo rero hari abantu bari mu itorero ariko barimo gushaka mu iby'umubiri gusa babeshejwemo n'akazi bakora mu mishinga itandukanye ariko mu byukuri ntabwo intego bafite ariyo gusa na Kristo Kristo ntabwo yigeze abahindura ntabwo bigeze bahura ariko ijambo ry'Imana ryavuze ngo ntitwishushanye n'abiki gihe shuti zange bavandimwe ntabwo umukristo aho ari hakwiye kumera nk'atari umukristo Yesu abivuga muri Matayo yaravuze ngo muri umunyu w'isi umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi utabasha kwihisha aravuga ngo kandi ngo muri matabaza haleluya aravuga ngo ntawa cyane itabaza ngari twikiriza intonga ahubwo akwiye kurishyira ku gitereko cyaryo rikamurikira bari mu mwijima aravuga ngo rero uko niko imirimo yanyu namwe haleluya ikwiye kumurikira abantu bari mu mwijima bishatse kuvuga iki umusore awari yagakwiye kuba ari kumurika abandi basore bakamuboneraho urugero umukobwa awari yagakwiye kuba murika abandi bakamuboneraho urugero umuntu wari we wese kuko umugabo umugore ahuri hose yagakwiye kuba murika abandi bakamuboneraho urugero kuri ubu biteye agahinda aho umuntu ashobora kukubona winjiye mu rugo iwe uje kumusura utwaye bibiliya agatangira guhisha utuntu twe twose kubera iki hari ingero z'abitwa abakristo bitwaye nabi batatanze urugero rwiza batabaye urugero rwiza bituma izina ry'Imana rigirwaho igitutsi rituma kwitwa ubukristo kitakiri ikintu cy'agaciro ahubwo gihinduka ikintu kimwaye bisa naho biteye n'agahinda ubu hari abantu bafite amakampani ariko ushobora kujya kubabwira ngo mumpakazi yamenya kuri umukristo akavuga ngo no ntabwo ndabanyika guhaye kubera iki kubera ko hari abitwa abakristo batahagaze mu mwanya wabo neza ibikorwa n'abapagani n'abakristo barabikora Paulo yandikiye Abefeso mu gice cyaho cya gatanu yandikira Abefeso yarababwiye ngo mushakashake mukore uko mushoboye mushakashake uko mwamenya iby'umwami Imana ashima haleluya mushakashake uko mwamenya iby'umwami Imana ashima arabwiye ngo ntimwifatanye n'imirimo yabo umwijima ngo ahubwo muyihane kuko ibikorwa nabo rwihishwa biteye isoni no kubivuga uramutse urebye abasore bari kuririmba ukareba abantu bari kubwiriza ukareba amaministeri dufite mu Rwanda birahagije ko hakabaye kuba hariho impinduka ariko impamvu ni iyihe nuko amatorero menshi atuma abapasitori batigeze bahinduka akabatuma guhinduza
abantu bitarabahinduye. Ntabwo ushobora guhinduza umuntu ibintu bitigeze nawe ubwawe biguhindura. Urebye aya ma ministeri dufite, urubyiruko urebye ukuntu abantu bari kubyina, byakabaye bihagije ko bizana impinduka. Ariko impamvu ni iyi, nuko abantu baririmba ibintu bitabahinduye. Satani ntacyo bimutwaye kuba wabyina, ntacyo bimutwaye kuba wahanura, ntacyo bimutwaye kuba wakora ibitandukanye mu rusengero, ariko akakubwira ngo bikore, ariko nurangiza unankorere. Impamvu nuko abantu batahindutse, umuntu araririmba ariko akanasambana, umuntu arashumba ariko akanagira ivangura, umuntu yitwa izina ritandukanye rikomeye, ariko mu by'ukuri ibyo yitwa ntabe aba ari byo akora. Shuti urimo unkurikira, ukurikije ijambo ry'Imana, ndakwinginga ngo utekereze kuri iri jambo. Ukwiye kwishyira ku munzani. Abantu bamaranye igihe na Yesu byitwa ko bamaranye nawe igihe, ariko ntabwo yigeze agira impinduka mu buzima bwe. Ndagira ngo ubwire ngo ubukristo butari mu impinduka ntacyo buba buvuze. Ubukristo budafite ibyo bwaretse, budafite ibyo bwasize, nta kintu biba bivuze. Ukwiye kwishyira ku munzani, ukajya uhora wiyevariwa, ukibaza ngo ariko kuva twahura na Yesu, kuva byakitwa ko nkijijwe, ni iki kintu naretse ku bwa Yesu? Yesu ashimwe cyane. Ni iki kintu naretse kubwe? Ni iki kintu ntagikora, ntakibonamo? Ni iki kintu ntakinezezwa nacyo ku bwa Yesu? Imana ishimwe cyane. Uwo niwe mukristo. Niba kwakira Yesu ntacyo byahinduye mu buzima bwawe, niba kwakira Yesu ntacyo byatumye ureka, ntacyo byatumye usiga, haracyari ikibazo. Uwo Yesu wakiriye ntabwo arinjira mu buzima bwawe, ntabwo muri abana, ntabwo murahura. Hari abantu benshi bamwumvishe baza bamukurikiye, ariko ntabwo bigeze bahura nawe. Yesu ashimwe cyane. Umugabo witwa Zakayo yumvisha amakuru ya Yesu umunsi umwe, yibaza uburyo bazahura, acungaho aho yari bunyure, abona hari abantu benshi, abona ntari buze kumubona. Yigira inama yo kurira igiti cy'umuvumu, aravuga ngo akunde amubone. Yesu abonye kwizera kwe aramubwira ngo ururuka Zakayo, kuko uyu munsi ndi burari wawe. Haleluya. Yesu yari yabonye umuhate wa Zakayo. Amaze kugera mu rugo iwe, Zakayo yaramubwiye ngo ibyo nambuye abakene ndabibariha kane, kandi ubutunzi bwanjye kimwe cya kabiri cyabwo ndabuha abakene. Iyo Yesu yinjiye muri wowe, iyo Yesu mwahuye, hari ibintu bihinduka. Ntabwo Yesu mwahura ngo ugende uko nguko gusa, ntabwo Yesu mwahura ngo birekeraho ngaho gusa. Nagira ngo mbibutse ko guhinduka, gucuranga indirimbo z'Imana muri telefone ntibyakerekana ko wahindutse, gutwara Bibiliya n'igitabo cy'indirimbo ntibyakerekana ko wahindutse, gutorerwa kuhagararira umwanya runaka mu itorero ntabwo byakerekana ko wahindutse. Kandi mbibutse ko mu rusengero ntabwo ariho dushobora kwerekanira impinduka zacu. Mu rusengero ni nk'ahantu dufatira imyitozo, hanyuma imyitozo twafatiye twaza mu isi tukaza gushyira mu bikorwa imyitozo twafashe. Rero mu rusengero nta muntu upfa gutukundi. Mu rusengero abantu bose baba baseka, mu rusengero abantu bose bamanika amaboko, iyo bavuze ngo haleluya twese turayikiriza. Ariko umukristo nyakuri agaragarira hanze, hanze y'urusengero, hanze ya korali. Hari ibintu biteye ubwoba. Ubona umuntu mu rusengero arimo aririmba, hanyuma mwahurira kuri robine cyangwa mwahurira guhaha kuri botike, ukibaza uyu niwe nabonye cyangwa n'undi wundi ndi kureba. Ni ikibazo gikomeye cyane. Umuntu murabana mugasengana, ariko hirya yo gusenga mwajya mu buzima busanzwe, ukabona ni umuntu utandukanye n'uwo wigeze ubona. Nshuti z'umusaraba, iki gihugu turimo ndetse n'isi yose, misiyo Yesu yaduhaye ni ukugenda tugahindura abantu kuba bigishwa. Ntabwo ushobora guhindura umuntu kuba umwigishwa nawe ubwawe utari umwigishwa. Ntabwo ushobora guhinduza umuntu ibintu nawe ubwawe bitigeze biguhindura. Bisaba iki rero? Bisaba ngo ube warahindutse, ibintu byarakuryo. Haleluya. Bibiliya yaravuze ngo niba mwarasogongeye mukamenya ko umwami agira neza, ni mumwe
yegere Yesu ashimwe cyane niba warasogongi niba warabimenye hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo Yesu araduhamagara ngo ati ni mu byuku ngo ibisarurwa bireze ariko se unsarurira ninde muziko nanuyu munsi Yesu afite ikibazo yibaza ngo ariko unsarurira ninde ninde uri busarurire aravuga ngo ntuzahere cyane kwamamaza ibya Yesu ngo baguye bari hafi ngo nabazimiye nabo barahari aho uri hari abantu bataramenya imana aho wirirwa hari abantu bataramenya imana ukwiye kuba ubuzima bwo kubabwira ubutumwa bwiza ariko ikintu giteye agahinda abakristo abasore b'abakristo aho bari bizagorana kuzasanga barimo bavuga iby'Imana ahubwo nabo bari kuvuga iby'abapagani aba mama abantu bose bitwa ko ari abakristo bisa nawo ntekereza ko wenda biba bitaraba ryohera kugera ku kigero iyo abantu bumva ukunda kuvuga imana abantu bakubatiza amazina abandi bakavuga ngo urakabya cyane wigira ukundi kunda ariko abanyarwanda baravuze ngo kuzuye umutima gasesekara kumuntu ibikuzuye ntabwo ushobora kuvuga ibihabanye n'ibikuzuye ibikuzuye nibyo uvuga niba Yesu akuzuye niba Yesu yarinje mu buzima bwawe agashyiramo impinduka nawe nibwo buzima uzabamo niba Yesu akuryoheye uwo muzabana uwo muzicarana uwo muzigana uwo muzaganira kuri telefone uwo muzakorana mu kazi famiye yawe uzumva uryohewe no kubamenyesha inkuru nziza wamenye haleluya yuko waryohewe nibyo ngibyo bakristo bene data hari icyo twakora isi ikabije kuba mbi cyane nahoze numva ejo bundi hari muri Amerika hari hari umuntu watangije ishuri ryo kwigisha abasireyi queen abigisha uburyo bakwiye ku kujya bagwisha abagabo abigisha uko bambara abigisha uko bagenda de marche uko bakwiye kuba bagenda ibyo byose ni ibintu satani yakoze uko ashoboye kugira ngo arebe uburyo yakura abantu mu murongo ariko iyo urebye abitorero iyo urebye abitwa abakristo barahuze cyane ntibakibonera imana umwanya nuje gusengazamo by'umuhango gusa ariko mu byukuri dukwiye kugira icyo dukora haleluya dukwiye kugira icyo dukora jambo ryatubwiye ngo ntimwishushanye n'abiki gihe nshuti z'umusaraba birasa naho bigoranye gutandukanya umukristo n'umupagani birasa naho bigoranye gutandukanya umuntu usenga n'umuntu udasenga birasa naho bigoranye gutandukanya umuntu wakiriye Kristo n'umuntu utaramwakiriye impamvu ni iyihe bigoranye abapagani barasambana n'abakristo bagasambana abapagani bariba n'abakristo bakiba mbega ibyo abapagani bakora n'abakristo nabo barabikora ukwiye gushyira itandukaniro haleluya hagati y'ibikorwa byawe ndetse ukanigengesera cyane ibyo ukora ibyo uvuga ukugenda ubuzima bwawe bwa buri munsi bukaba ari ubuzima bwahindutse rwose kandi iyo umuntu yahindutse abantu barabimenya ko yahindutse rwose bakakureba bakavuga ngo kanaka wa kera siwe w'ubu ngubu kanaka wakirya gihe kanaka w'icyangugu kanaka w'imuhanga ntabwo ari we turi kubona ubu ngubu ariko ikintu giteye agahinda ushaka impinduka ku muntu ukabona ntabwo uri kuzibona nshuti z'umusaraba ese mu byo ukora mu buzima bwawe bwa buri munsi imimerere yawe imigendere yawe aho wicara aho wirirwa ku kazi kuri telefone ama message wandika ibyo ureba mu gicuku ibyo ureba wiherereye ibyo ukorera kuri WhatsApp bihamya ko wahindutse nabonye ubushize 2019 raporo yasohotse yerekanye ko mu bategura amafoto y'uruko amashusho y'urukozasoni berekanye ko u Rwanda rwaje ku mwanya wa 29 mu bihugu bireba pornography cyane muri Afrika ikintu kibabaje natangariye kikambabaza nuko mwijoro risoza umwaka kuri 31 z'ukwezi kwa 12 nibwo pornografi zirebwa cyane hano mu Rwanda ku kigero cya 37% n'ibice birenga bukeye bwaho ku kigero cya 17 usanga nabwo zirebwa cyane kuri Noheli nabwo zikarebwa cyane ku kigero cya 16% none ukibaza birebwa n'abandi
Iyo bavuga umubare w'abakristo bavuga ko 95% mu Rwanda ari abakristo, hanyuma yo mapurusa zirebwa nabandi. Rero biteye agahinda, impamvu nuko mu byukuri abantu musengero turabafite, ndetse insengero ziravuka ku munsi, ariko abantu ntabwo bigeze bahinduka. Abakristo baradivorsa n'abapagani bakadivorsa. Dukwiye kubaho ubuzima buhindutse. Ushobora kunkurikiye uri n'umunyeshuri. Abapagani barakopera n'abanyeshuri b'abakristo nabo bagakopera, biteye agahinda. Ariko Imana ishaka ko ubaho ubuzima buhindutse. Ntitwishushanye n'abiki gihe. Mureke itabaza ryacu ryake. Kandi ufashe itara ryaka ukarishyira ahaka, nta musaruro ritanga. Itara rigira umumaro mu mwijima. Aho uba rero hari umwijima. Birashoboka ko ushobora kuba ubana n'abasambana. Atura ubabwire Yesu ukiza. Birashoboka ko ushobora kuba ubana n'abantu bakora ibintu bibi bitandukanye. Ni ibisambo se no erura ubabwire Yesu. Haleluya. Ubabwire Yesu hindura nabo bahinduke. Yesu ashimwe cyane. Niduhinduka, nituba abakristo bahindutse, tuzaba abantu bazana impinduka mu gihugu. Iyo usomye abantu bagiye bazana impinduka, ba John Knox, ba John Wesley, ukareba bose ibyo bagiye bakora n'abandi ntavuze. Bagiye bazana impinduka kubera iki? Kubaho ubuzima buhindutse. Bagashyira amahame mu buzima bwabo, bakagira kirazira. Bakavuga ngo ngende umukristo, haleluya, ibi ntabwo nabikora kubera ko ndi umukristo. Umuririmbyi yararimye ngo ngende umukristo, ngo nzahora ndiwe. Haleluya. Ntabwo ari umukristo uri I Kigali ngo nugera Muhanga utakaza ubukristo. Ntabwo ari ubukristo uri Bugesera ngo nugera Inyanza ngo utakaza ubukristo. Ntabwo ari ubukristo uri hano mu gihugu ngo nugera hirya igihugu utakaze ubukristo. Haleluya. Saduraka, Meshake na Bedenego ndetse na Daniel, na abasore bari barasize mu buzima bwabo amahame, baravuga ngo oya, tugomba kubaha Imana, ntabwo tuziyandurisha ibyo kurya by'ibwami. Igihe bageze ibwami babaguraniye ibyo kurya kandi bari bafite amahirwe. Yesu ashimwe cyane. Uyu munsi bisa naho bigorana ko iyo umuntu afite amahirwe kuyarenga ku bwa Kristo bigorana cyane. Ese wakemera kureka kazi katarimo kubahisha Kristo ku bwa Kristo? Ese wakemera gukora ikintu icyo ari cyo cyose? Wakemera kwanga gusinya? Ndetse se wakemera kwirukanwa ku kazi ndetse n'ahandi no gutakaza andi mahirwe yose ku bwa Kristo? Haleluya. Igihe kimwe bakora igishushanyo baravuga ngo bagomba kucyubararira. Bibuka ijambo rivuga ngo haleluya, ntukiremere igishushanyo kibajwe ngo cyangwa igisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku butaka. Barakomeza baravuga ngo kubw'iyo mpamvu ntabwo dushobora kubararira iki gishushanyo umwami yakoze. Musome neza, ntabwo Imana yigeze ibavugisha, nta jwi ryayo bigeze bumva, ahubwo bari baribikije ijambo ryabo mu mutima kugira ngo batazacumura ku Uwiteka. Haleluya. Baravuga ngo ntabwo bishoboka, bemera haramagara, ntibakubarara. Oya, barabyanga. Yesu ashimwe cyane. Igihe barangije babonye ko batubaraye batakoze ibyo abandi bakoze, baravuga ngo turabata mu itanura ry'umuriro, baryenyegeje karindwi kugira ngo babatere ubwoba. Hari igihe isi gutera ubwoba, hari igihe isi igutitiza, ariko igambiriye kugira ngo ureke Yesu wamenye. Haleluya. Ariko ndagira ngo nkubwire, ese utinyutse ibyago byose ngo ukurikire umwami Yesu, wemere no kuba watakaza ubuzima? Baravuga ngo oya, naho iyo Mana itadukiza ntabwo dushobora kubararira igishushanyo wakoze. Naho iyo Mana itadukiza, iri jambo ndarikunda, naho iyo Mana itadukiza. Mbese wari kuvuga ngo naho itadutabara, naho twabura ubuzima, naho twabura ibyacu byose, ariko Yesu aratunyuze. Haleluya. Umwami twakurikiye aratunyuze. Reka mbabwire ikintu gikomeye. Bamaze kubatamo barindiriye ko babona bapfuye, ariko marayika, haleluya, amanukanamo nabo. Yesu ashimwe cyane. Ikintu kigoranye cyane ni ukubaho ubuzima buhindutse ugahamya ubundi. Haleluya. Imana ikamanukana nawe. Imana ifite ingabo nyinshi, Imana ifite uburyo bwinshi yakoresha kugira ngo itabare umwana wayo. Ariko ikibazo, ese urahamya?
ubyibazaho urahamya mu buzima bwawe urahamya ku kazi kawe urahamya ukwiye kuba ubuzima buhindutse niba hari aho ujye ukumva ntuhamya niba imbere y'umukobwa mukundana musore uri unkurikiye utabasha guhamya mukobwa niba imbere y'umusore mukundana utabasha guhamya papa mama niba ahantu ba utabasha guhamya menya kutarahinduka niba ugishimbera ubuzima bwawe Yesu yaravuze ngo ukunda ubugingo bwe kubundutisha uwo ngo wazabubura niba ugishira imbere akazi niba ugishira imbere ngo nabahore niba ugishira imbere ngo byagenda gute niba ugishira imbere ibyo nibyo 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 byose menya yuko ugifite ikibazo muri imbyo yaravuze ngo umuntu wabatinyutse ibyago byose naza kurikire umwami Yesu ikibazo abantu bari gukurikira Yesu kubera kawunga abantu bari gukurikira Yesu kubera ibirayi ariko ntabwo batinyutse kubw'iyo mpamvu kuko batigeze batinyuka gatokaje kabakura mu buntu bwe gatokaje gatuma badevia bakavuga ngo oya ngo ngo gupfa none nzapfejo imana iturengere cyane ndagira ngo nkubwire yuko Yesu ubwe wenyine ari utanga imbaraga zo guhinduka rwose ikigero ugezeho uba kubushuti na Yesu nicyo kigero ugeraho urwanya ibya umwanya wa Yesu mu buzima bwawe byerekana urukundo mukunda kandi ukukomeza kumwereka urukundo niko nawe ukomeza kugenda uronka imbaraga zinesha zitsinda icya ntiwishushanye nabi iki gihe mukobwa nkurikiye ntiwishushanye nabi iki gihe abakobwa bo muri iki gihe bafite uko bameze bafite uko bambara bafite uko bavuga bafite uko bagenda bafite uko babayeho ariko niba uri umukristo irinde kwishushanya n'abakobwa b'iki gihe musore abasore b'iki gihe bafite uko bameze nabo bafite uko bambara bafite uko bavuga bafite uko bagenda bafite uko bameze bafite ubuzima bwabo bafite ibyo bagira mu matelefone ariko uramenye n'ibishushanye n'ab'iki gihe iyo urebye ibintu kuma YouTube bitari bitagize icyo bimaze mu kwagura ubwami bw'Imana iyo byitegereje ureba bifite views nyinshi cyane abantu benshi barazireba ariko wareba ibivuga iby'ubwami bw'Imana usanga bifite nkeya wakibaza megabyte ugura zigira ruhare ki mu kwagura ubwami bw'Imana amayinite yawe ugira agira ruhare ki mu kwagura ubwami bw'Imana smartphone yawe ufite igira ruhare ki mu kwagura ubwami bw'Imana byorohera abitwa ko bakijijwe kuba ku magroupe atavuga iby'Imana bikabagora byibura no gufata akaverse kamwe umuronko umwe ngo byibura uje utambutsaho buri gitondo urebe ko hari abo warokora ahubwo tukishimira gukurikira no gusoma ibidafite umumaro ibidafite icyo bitugaburira mu bwami bw'Imana hari icyo wakora hari icyo nakora kugira ngo dufashe abantu haleluya niba twarahindutse koko ese dukwiye kumera nk'abandi koko pe tukamera nk'abandi niba hari Imana twamenye niba hari ubuzima bushya twamenye dukwiye guhindura tukaba ubuzima buhindutse birashoboka ko ushobora kuba umaze igihe mu rusengero ariko wakisuzuma ugasanga ntacyo wahindutseho utaraza mu rusengero wari umusambanyi n'uyu munsi uracyasambana utaraza mu rusengero waribaga n'uyu munsi urakiba kandi umaze igihe mu rusengero utaraza mu rusengero wagiraga ivangura wagiraga moko n'uyu munsi waje mu rusengero uracyabifite utaraza mu rusengero hari ubuzima wabagamo ukwiye kwibaza ngo ariko kuba naraje mu rusengero ni iki byampinduyeho twe kubeshwa mu rusengero n'akazi twe kubeshwa mu rusengero nuko bene wacu aribo baruyoboye twe kubeshwa mu rusengero n'ikindi kintu cyari cyo cyose cyaba gihabanye no gukurikira Yesu nshuti yange Yesu azaza gutwara itorero
Mukecu umwe baramubajije ngo ariko muzagenda gute? Aravuga ngo tuzajya mu mwuka rimwe tuguruke mu kanya gato ngo tube twarigezemo. Yesu ashimwe cyane. Yesu azaza kandi abazaba bari maso abo nibo bazamubona, kandi azatwara itorero ritariho ikizinga. Ukwiye guhora wiyeza buri munsi, ukwiye guhora wisuzuma ukarema. Satani yasize ibitwanduza aho duca ahandi hose. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo nta ufashe isuka ureba inyuma ukwiriye ubwami bw'Imana. Ahantu hose tugenda, yaba aya smartphone dufite, ujya kuri YouTube bakaguha nibyo utabasabye, ama internet, ama Facebook n'ibindi, abakobwa bambaye ubusa birirwa bacaracaza amafoto, kandi kibabaje usanga abakristo nabo bayarangariyeho bari kuyareba. Ukwiye kubaho ubuzima buhindutse. Yesu ashimwe. Ukagira ibyo uha umwanya, ukagira n'ibyo wima umwanya, ukagira aho utinda, ukagira naho udatinda, ukagira amahame mu buzima bwawe. Niba warakijijwe koko, Yesu ashimwe. Kwakira Yesu ni kimwe, ariko no guhindurwa nawe ni ikindi. Umwanya umuha uko ugenda utindana nawe bigenda byongera uburyo bwo guhinduka. Yesu ashimwe cyane. Ntitwishushanye n'abiki gihe, ahubwo duhinduke rwose, tugize imitima mishya, tuvugurure ibitekerezo, tuvugurure imikorere. Yesu ashimwe. Aho uri, aho uhora, aho ugenda, wavuga ubutumwa. Murinzi yaravuze ngo nubwo utazi gushomoka, ngo kuko utari umuhanga, haleluya, ngo uhamya gusa ko wamenye ko Yesu ababarira. Hari abantu banga kubwira ngo jyewe ngo sinkunda ngo ibintu ngo byo kuvuga ngo ijambo ry'Imana ngo mba ndumva ari n'impaka, ngo jyewe ngo sinkunda ngo kuyisoma cyane ngo ariko ngo vraiment no usoma iki. Kandi ibintu biteye ubwoba, reka mbabwire, iyo umukristo asize bibiliya ntabwo bimubabaza, ariko iyo asize telefone arababara. Mu rusengero turi gusengwa, usanga turi gusenga umuntu ari no kuri WhatsApp, ari no kuri Facebook. Ntabwo ibyo bintu byaguhindura, ntabwo ibyo bintu byakwegereza Yesu. Abandi bagira inzitwazo mu masengesho. Niba uri umukristo ubaho ubuzima budasenga, ntabwo byashoboka, ni ntabwo bikunda. Mu gusenga bitwegereza Yesu, mu gusenga bitwegereza imbaraga. Nshuti yanjye, ntiwishushanye nawe iki gihe. Gerageza ukuremo akana kariko kose gatuma umera nk'abantu b'iki gihe. Gerageza ukuremo akana kariko kose gatuma utagira itandukaniro hagati n'abantu b'iki gihe. Ubukristo nyakuri ntabwo bujya ku hari gihura n'umuntu akakubwira ngo ngiye ngo kera nkiri cyangugu, ngo ngiye ngo kera ngo nkiri Musanze, ngo kera ngo tukiba muri Kongo, ngo twarasengaga ngo Imana yakoranaga natwe. Ariko ukibaza, iyo Mana yakoranaga nawe ukiri cyangugu, ukiri muri Kongo, yagiye impamvu ni iyi wayibuye umwanya. Ariko Imana yo ntihindukira cyari yayindi. Yesu ashimwe cyane. Ukwiye kuba ubuzima buhindutse, ukwiye kuba ubuzima bufite itandukaniro n'ubuzima wahozemo bwa mbere. Mu bintu biriho bigoye cyane, abantu babaye abanyedini ntibaba abakristo. Umuntu arabizi neza ukurikije idini asengeramo, azi uko iteraniro ritangira, azi uko bigenda, gahunda zose arazizi. Hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo ubwo uri umunyesoni nyinshi gutinya kwihana ngo ukizwe ngo wibwira ko ari uguhemuka, uzageza hehe? Mani turengere cyane. Aratangira avuga ngo yemwe abasubira iyo muva ikuzimu kwa nyamutezi ngo mukare ku musaraba ko muneshejwe. Hari abantu baretse umusaraba. Turi mu bihe bigoye, COVID yabaye urwitwazo ku bantu benshi, ariko COVID sintekereza ko umukristo ukwiriye yari kwiye kuba urwitwazo. Ubu hari abantu basubiye kunywa inzoga tu ngo bazongera bihane. Ubu hari abantu basubiye mu busambanyi, subiye mu byandavura bibi cyane. Ariko umukristo akwiye guhora ari umukristo. Haleluya. Umukristo si uwa sezo, umukristo si uw'ukwezi kumwe ngo hanyuma mukunda bireke, umukristo si uw'umwaka umwe ngo hanyuma muhundi mwaka abireke. Niba warahindutse rwose, ukwiye kubaho ubuzima buhindutse.
hari icyo twakora, hari icyo wakora. Shaka Imana, wishyire ku munzani wisuzume, wibaze ngo ariko mu bwami bw'Imana ndinde, wibaze ngo ariko nkora iki, wibaze ngo ariko niki nahinduye, niki naretse, niki natakaje. Pora yaravuze ngo ibyarinda mu yange, ibyarinda mu yange ngo byamindukiye igihombo ku bwa Kristo. Niki cyaguhindukiye igihombo ku bwa Kristo? Niki waretse mu buzima bwawe kubera Kristo? Ntitwishushanye n'abiki gihe, ahubwo duhinduke rwose, tugize imitima mishya. Ubu Kristo nyakuri no guhinduka, ubu Kristo nyakuri no kureka. Umukristo utarahindutse, ubu Kristo bwe buba bufite ikibazo. Dukwiye kugira itandukaniro mu buzima bwacu bwa buri munsi, aho dushyira igihe uko tugenda. Ndagira ngo nkwibutse iki kintu, uko byamera kose, ahantu tinze, uko byagenda kose, haraguhindura, hagira uruhare mu kukugira uburiwe. Abantu mutindana bagira uruhare mu kukugira uburiwe. Ukwiye kwibaza ngo ariko ntindahe, patinda makora iki, patindana nande? Imana iturengere cyane. Shuti yanjye, ndagira ngo nsoze nkubwira aya magambo. Wishyire ku munzani, kandi wirukane ibitari by'ingenzi, wimike iby'ingenzi. Mu kazi ukora ugira impinduka, werekane ubwami bw'Imana. Ku ishuri wiga, mu rugo ubamo, muri karitsi utuyemo, werekane uburiwe, ubehe ubuzima buhindutse. Niwegera Yesu, azarushaho kugufasha ibikunanira. Numwegera, azarushaho kugushoboza ibijya bigutsinda. Imana ikugirire neza, Imana iguhumugisha. Urakoze kubwo gukurikira ubu butumwa, icyampa bukagira icyo bihindura mu buzima bwawe. Wari kumwe nanjye Iranzi Alfred. Imana ikugirire neza. Shalom.